Muraho neza? Tubahaye ikaze ku rubuga rw'ikigo cy'imisoro n'amahoro. Igira hino turebere hamwe uko twakwimenyekanishiriza umusoro ku nyungu duhereye ku basora bari mu cyiciro cy'abamenyekanisha umusoro hashingiye ku nyungu nyakuri cyangwa real regime mu ndimi z'amahanga. Kugira ngo umenyekanishe, nyura ku rubuga rwacu wa@rra.gov.rw. Kanda handitse menyekanisha imisoro y'imbere mu gihugu. Hano uzuzamo TIN, hanyuma hano wuzuzemo ijambo banga. Tubanza kuzuza umugereka dukura hano mu nguni yo hejuru iburyo handitse Annexure Downloads. Iyo ari isosiyete duhitamo CIT, yaba ari umuntu ku giti cye agahitamo PIT. Turahitamo uyu mugereka wanditseho CIT Real Annexure version 7 ari ukoreshwa kuva mu 2023. Turawufungura hanyuma tugatangira kuzuza ibihwanye n'amakuru dufite tubanje gusoma hano ibisabwa. Duhereye kuri balance sheet twuzuza amakuru asabwa, ubundi tugakanda kuri validate, hanyuma tugakanda yes, tukemeza ko amakuru abikwa bigahita byibika kuri local disk C muri file ya RRA yitwa RRA:kaberamye balance sheet CIT version 7. Twuzuza n'indi migereka yose bitewe n'ibyo dukora n'amakuru dufite ikagenda yibika mu mazina y'uko yitwa kuri local disk C. Iyo tumaze kuzuza imigereka no kuyemeza dukanze kuri validate, tujya kuzuza imenyekanisha duciye hano kuri tax declaration. Hitamo new declaration, hanyuma kandi hano kuri submit. Kuri iyi page ifungutse turareba imenyekanisha ry'umusoro ku nyungu, dukande kuri iyi nimero y'imenyekanisha. Kanda kuri enter declaration. Kuri iyi fishi ifungutse ku murongo wa 5 ari nawo ubanza twuzuzamo igicuruzo cy'umwaka. Iyo kirengeje $600,000 bisaba ko tunyuza ibitabo byacu by'ibaruramari kuba byemeza bemewe n'ikigo cy'imisoro n'amahoro. Dukomeza kuzuza indi mirongo kuri iyi fishi yo kumenyekanisha bitewe n'amakuru dufite mu bucuruzi bwacu, ubundi tugakanda kuri save. Iyo hari ibyatunze umwuga bidashyigikiwe na fagitire za EBM, imenyekanisha ryo muri gasutamo DMC cyangwa umusoro ufatirwa byuzuzwa ku mirongo ya 19, 70, 75, 101, 102, 105 n'106. Byose kugira ngo byemerwe usaba kuba warabyohereje mbere y'itariki ntarengwa yatanzwe. Kanda handitse continue with upload annexures. Imigereka ya balance sheet, profit and loss account na company representation iyo ni itegeko kuyuzuza kugira ngo ukomeze imenyekanisha. Kanda hano kuri upload imbere y'umugereka ugiye gushyiraho. Kanda hano kuri browse ushakisha umugereka kuri local disk C muri folder ya RRA ukande ko wifuza, ubundi ukanda kuri submit. Iyo umaze gushyiramo imigereka yose ufite ukanda kuri compare with declaration. Hano kuri file as type hitamo niba ari wowe nyiri business, tax advisor cyangwa accountant. Emeza hano kuri I accept, hanyuma ukande hano kuri submit. Ubu butumwa buje ni ubugusaba kuzuza amakuru ku bantu bafite inyungu nyakuri kuri business yawe, hanyuma urakanda hano kuri OK kugira ngo uyatange. System ihita ikujyana aho wuzuriza ayo makuru, ugakanda kuri add new upload Excel. Uruzuzamo hano amazina, hano uhitemo igihugu uwo muntu atuyemo, hano wandikemo email ye, hanyuma hano ushyiremo nimero ya telefone, ahakurikira ubuzuza ubwenegihugu. Hano uzuza nimero ya passport cyangwa indangamuntu. Hano hitamo itariki y'amavuko, hanyuma hano ushyiremo TIN niba yifite. Hano uhitamo niba inyungu nyakuri afite muri iyo business itaziguye direct cyangwa iziguye indirect. Hano urahitamo niba ari umunyamigabane cyangwa ubundi bwoko bw'inshingano afite mu kigo. Hano hitamo umwaka w'imenyekanisha. Hanyuma hano ushyiremo itariki yatangiriye kugira uburenganzira ku kigo. Hano wuzuzamo igihe ubwo burenganzira buzarangirira. Iyo abantu buzuzamo barenga umwe, ukanda kuri download Excel sample file ukuzuzamo amakuru yabo. Iyo wujuje iyo Excel uyishyiramo ukanza ahanditse upload Excel, hanyuma ugakanda kuri save. Iyo washyizemo umuntu umwe gusa uhita ukanda kuri save ugakomeza. System ihita ikwereka ko ibyo winjije byemejwe, ugakanda kuri OK. Subira kuri tax declaration ukandeho. Kanda kuri new declaration, hanyuma ukanda kuri submit, usubire kuri declaration yawe uyikandeho. Kanda kuri upload annexures, hanyuma ukanda kuri compare with declaration. Ongera uhitemo icyo ushyira kuri file as type, wemeze hano kuri accept, ubundi ukande kuri submit. System iragusaba kwemeza ko uwo mwinjije nk'ufite uburenganzira ku nyungu mu kigo ari we, ukanza kuri confirm beneficial ownership. Kanda kuri submit, hanyuma ukande kuri OK.
iyo umaze kohereza imenyekanisha ukanda aha kuri view acknowledgement receipt ugakuramo urupapuro rw'imenyekanisha ruriho nimero mukoresha mwishyura n'umubare w'amafaranga mwishyura. Dusore neza twubaka u Rwanda twifuza.